Hi guys, mbese mute nizere ko mumeze neza aho muherereye hose. Ndabasuhuje niba uri mushyashya ahanga ngo hayi ikaze kandi ntugende udakoze subscribe. Rero uyu munsi nkuko muri kubibona tugiye kuganira ku bantu bakunda. Hari abantu usanga bakunda kujajinga abandi, bakunda kwita ku bintu nakita ko ntago byagakwiriye. Uri gufata umwanya wawe ujya kureba se runaka byagenze gutya, se runaka habaye wate, se runaka yariye iki, utuntu nk'utwo. Ahangaha rero murabizi ko tuzajya tugenda tuganira tujye dutandukanye, nkababwira uko mbyumva namwe mukambwira uko mubyumva. Rero uyu munsi niyo mpamvu nabazaniye iyi topic, kugira ngo niba hari umuntu wabikoraga ni ukuri umenye ko atari byiza, umenye ko ibyo bintu atari byiza. Ntabwo ari byiza ko ujajinga umuntu ntuzi uko abayeho, ntuzi mbese nyine imibereho ya buri munsi, ntabwo uzi ubuzima bwa buri munsi, ntabyo uzi. Niyo waba ubuzi ntabwo ari ngombwa ngo umujajinge, ntabwo ari ngombwa ngo wirirwe umugendaho. Abantu muri iyi minsi wirirwa wagenda ku bandi ukagira ngo kukazura n'agahembiro, sereka mbabaze murahembwa. Reka ntangire mbaha amastori ukuntu ibintu byagenze ngewe byambayeho, ukuntu ibintu byagenze. Naragiye njya urumva nyine naringiye hari ahantu naringiye, ngewe nifatira akagare, neza akagare, urumva nta nubwo hari kure kuba wenda hari n'igitangaza nakoze, niyo haba kure kuko ntabwo uzi ubushobozi bwanjye, ntabwo uzi uko umufuka wanjye hangana, ntabwo uzi n'impamvu nateze igare. Ubwo nifatira akagare ndagenda. Ubwo ngeze hafi y'aho nari ngiye kujya, uwo muntu arambona, sindi bumuvuge, uwo muntu arambona, ambonye icyo akoze arahamagaye, yahise ampamagara, yahise afata telefone arahamagaye. Nge ntabwo namubonye, ngewe ntabwo namubonye, we yarambonye. Urumva ndi ku igare munyuraho, arambona, umuntu aba arampamagaye, aba arambwiye we kuko mana ngo ubuse ngo nawe ngo watega igare, ndinde wo kudatega igare, ngewe ndinde. Uwo muntu nge yarantangaje, yarampamagaye arambwira ngo none se ngo nawe watega igare. Nanjye ndamubwira kubera iki se bitwaye iki, ari ikibazo? Oya ngo mu bantu bagateze amagare ntago urimo, ngo na moto ntikwiriye, ngo wakabaye kuba ufite wenda nk'imodoka cyangwa taxi voiture gutwara. Nge narumiwe, nabuze icyo musubiza, numva umujinya uranyishe. Yarambabaje arabizi, umva ntabwo nigeze mvuga akambabaje, gusa nahise mukupa, nahise mukupa, nta n'ikindi nigeze mubwira. Yaravuze, yaranje kuvuga ibyo avuga, ndamukupa. Ikintu kibabaje, umuntu w'umugabo, abagore turabizi tuvuga menshi, abagore turavuga ibintu byinshi tuba twavuze, twasotoye twagize ute, akusa umugabo yinjira muri utwo tuntu ukanahamagara, ugafata ugapfisha ubusa amayinite yawe ngo ugiye guhamagara, ngo ugiye ku uwo muntu yarambabaje abyumve, nanabona iyi video abyumve ko yambabaje. Kuva uwo munsi, uwo munsi sinonge nta nubwo n'ubundi nsanzwe ngiye muhamagara, n'ubundi nta agahunda keretse wenda hari nka gahunda dufitanye y'iby'akazi n'ibikiwe, aho namuhamagara. Ariko bisanzwe mu buzima busanzwe na kwa kundi ugira blague n'abantu ni iki, numvise umutima wanjye ubabaye, yarambabaje, yarambabaje. N'umuntu wese nahoraga nanambwira ati umuntu arambabaje, umuntu yifata mbwire ngo ni gute natega igare, umuntu ntabwo nagakwiye gutega igare cyangwa moto cyangwa iki, nagakwiye gute kahoze shaho yame ngo iyo modoka nanjye ngendamo, wagize ngo ngiye nawe. Umuntu ambabaza uko, si n'ibyo byonyine nyine, we ni icyo ngicyo gusa yankoreye, noneho hari n'ibindi rusange abantu babaho. Ugasanga umuntu ni urugero, muri groupe ya bride shower cyangwa se groupe gutegura ubukwe runaka, cyangwa se hari ibintu muri kuorganiza muri famille mugakontribuye amafaranga. Ugasanga umuntu, hari umuntu uba wicaye ari aho, numbaze ako kazi muragahemberwa ubundi, ninde ubahemba? ugasanga umuntu aricaye arindiriye kureba uza kontribuye angahe, wagira ngo wishyiriyemo, uri muri bride shower wishyiriyemo 5 cyangwa se 10 atari ko bakiri, sinzi ukuntu babaye ngo baba batanga
ngo bapfura pfura ukuntu nyine muri bwa buryo bwo kudashima, kandi nta nubwo ari groupe yiwe niyo yaba iyiwe. Ese niba utanze bitanu bikuvuye ku mutima, wawundi agatanga 20, 30, 50 atamuvuye ku mutima, ari wowe nawe ninde utanze amafaranga? Nyine yego kuyafata ni menshi, ariko umubera menshi, ariko se kuri wa wundi uri kuyatanga ku mutima we ntago bimuriho, ntago bimurimo. Reko utanga amafaranga kuri ku mutima nibyo nta kibazo, ugasanga umuntu agiye arakujajinze ngo ego ko mana umutanze bitanu murenzi kuratanga nk'icumi. Uruzi kuratanga icumi umubereye mu mufuka, uzayahembwa, uzi bijezi uko zimeze, uzi plani ze, uziki. Niyo waba uzizi ntabwo wagakwiye kujajinga umuntu. Twige kubaho mu buzima bwacu, tujye tureka kumayindinga bizinesi z'abandi. Ugasanga urwo ni urugero rumwe, ugasanga muri umuntu nyine asanze uri nko kurya, nujya kuno abantu ku kazi ujyana nk'ibiryo cyangwa se mu rugo, ugasanga ngo nawe se ngo ujye urya dodo, nawe se ngo ujye urya ibijumba dodo, wari uzi ahubwo se akamaro ka dodo? Wari uzi ngo dodo ni z'abakene? Kubwira kubeshya. Ni uruboga urya rufite akamaro, ubwo mu biryo byawe bya buri munsi hakabaye harimo dodo, hakabaye harimo imboga. None wowe ngo ndya dodo, urya ibijumba se ni iby'abashyi? Hari ibiryo byanditseho ngo ibi ni ibyaha, ibi ni ibyaha, ibi ni ibyo muri iki cyiciro, ibi ni ibyo muri iki cyiciro. Ni ukuri pe twige kubaho tumayindinga business zacu. Njyewe ibyo ndi kubabwira byose byambayeho, ndi kugira ngo n'undi muntu wari ufite gahunda yo kubimbya cyangwa se nawe byarakubayeho abyibagirwe, ashyire hasi. Ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza kwirirwa ujajinga umuntu, kwirirwa ugenda ku muntu ugasanga niwe yiyambariye nk'udukweto twa bitanu. Ati murabizi tuno aba mama cyangwa abakobwa bakoresha utumasaye cyangwa se udukini 5-7 kuzamura, usanga umuntu agiye ngo wambaye urukweto rwa make. Ese ubizi ute ko atari bwo nkunda? Ubizi ute ko atari yo mafaranga afite? Ubizi ute ko atari ko nabihisemo? Njye sinzi ikintu abantu bagenderaho bajya kuvuga ngo ntiwagakwiriye ibi, ntiwagakwiriye. Hari ibyo aba runaka, hari n'ibyo aba runaka. Mumbwire njyewe, njye rwose utwo tuntu twose njye ndampura natwo. Sinzi niba njye njyenyine cyangwa namwe hari umuntu ujya kumva ukumva umuntu araye kwego se ngo wabonye ngo ukuntu ngo yashyambaye mu bukwe, wabonye iriya kanzu, ikanzu y'10,000 cyangwa ngo wabonye ngo ukuntu yari yambaye ngo abamama ari kuntu dodesha baze, ngo ubu se ngo nawe uri kwambara baze ngo y'ibihumbi 10,200 ngo akaba wambara baze 50%. 50% se wayamuhaye ngo ayidodeshe yarabyanga, wayamutwiririye, yambaye mu bushobozi bwe, agomba kwambara uko abishaka, agomba kwambara baze ashaka. Sinzi impamvu abantu tugenda ku bandi ni kubera iki. Mukeye rwose oya, ibi ntabwo byagakwiriye niba uri mu bantu bameze gutyo. Ni ukuri wigaye, wigaye si byiza, nta nubwo bikubereye, nta nubwo ubibwira bimushimisha. Igisekeje ni uko gukura n'umubare w'inshuti, niba uri n'inshuti ye uhita uvamo pe. Ahita gukura mu mubare w'inshuti ye, ntabwo unasubura ngo abe inshuti ye. Yo kungenda we kumva ngo nariyenga imboga, wagiye kuvuga ngo nariye dodo, niba niyambariye urukweto rwa bingahe ko ajya kunsebya, niba niyambariye baze y'icumi, niba nisukiye ibisuku byangahe bya 5 bingahe, niba usuka ibya 40, nta kibazo, nibwo bushobozi bwawe urayafite. Njyewe niba ufite ubushobozi bwo gusuka ibisuku by'10,000, by'5,000, niko mbayeho nyine, ngomba kuba nkanjye, ntabwo ngomba kuba uko abantu babitekereza. Ugiye kuba nk'uko abantu babitekereza, nk'uko abantu babishaka, nta nubwo wabishobora. Usibye no kutabishobora, ntabwo ubereyeho ngo ushimishe abantu, ubaye kujya ngo wowe ubwawe ubanze wishimishe, naho noneho nyuma abandi nabo bishime cyangwa ntibishime, ariko wowe ubwawe wishimishije. Abantu rero niba kajyeho ubatangiye bajya kukuvuga, niba kuvuga uzi mva uzicecekere. Njyewe umuntu yarabimbwe umva, nta nubwo nigeze mwereka ko byandakaje, nubwo byigeze naramwihoreye pe, naramwihoreye ndamureka, ndavuga ati reka mureke, ubundi ari buhembwe. Ubundi se nijya kumbwira ati wandakaje wagize utya, byajya gukurura ibindi bintu, naramwihoreye gusa si byiza, byumvira mbimubwiriye.
ubyumvira ko si byiza kujajinga umuntu. Ugasanga urundi rugero uhuye n'akabazo, murabiza amafaranga, amafaranga umunsi ushobora kuba yicaranye ejo ntayo ufite. Siko bimeze, siko bigenda. Ugasanga ugize akabazo gakeneye amafaranga, wenda ufite make ukeneye ukongerera, noneho wa muntu si ugujije, umuntu uramugurisha amafaranga ati se nawe waguza, se nawe ukeneye amafaranga wayakenera, yayakenera se si umuntu habayo nkawe. Uyu munsi niba wenda uzi ko ari umuntu ugira amafaranga, ubu ubona umuntu afite amafaranga ukumva ko tabura amafaranga, ntukabyumve kuko amafaranga uyu munsi nshobora kuba nyafite ejo ntayo mfite. Yamuhe utongereyeho izindi comment nyinshi, utongereye andi magambo utanagiye kumutekerezaho ngo ni gute ngo uriya muntu yaguze amafaranga. Uriya ni umuntu wo kuguza amafaranga, guse mu bantu baguza nawe wabamo, kuki atabamo? Ege amafaranga ni abantu ukunda kugenderaho bajajinga umuntu, cyangwa se ugasanga umuntu yiboneye cyangwa akoze akazi runaka, murabizi ibintu byo kuri social media, ugasanga wikoreye ibintu biri aho ngaho, baratangiye ati runaka ararangiye nka turiya, murabizi mu muzinga iriya modoka se yaguze ngo siyo, wenda niba uri igitsina gore ngo siyo, siyo abagabo bamuguriye, urabona se yayigurira? Ubu bizi ute ko atayigurira? Amafaranga akorera ntago yagura imodoka, bitewe n'amafaranga umuntu akorera. Usanga kumujajinga ngo ye ngo uriya ntabwo yayigurira, ngo ni ngo ni abagabo bayimuguriye, ngo ni ibiki? Ni abantu, turekere kugenda ku bantu. Abantu murabakomeretsa, murabababaza, niba uzi ko wicara ukicara ku muntu uri kumuvuga, noneho no kumuvuga ku kintu utazi neza utari shuwa yacyo niba ariko byanagenze, byibura se wabonye uwo mugabo uyimugurira ngo ubivuge unabihagazeho n'amaguru yombi, cyangwa se ngo ubone ngo umuntu akugurije amafaranga ayafite uri kubibona ko ayafite mbere yo kugera ku amagambo. Niba akubwiye yangurize utayafite mu gihe ntayo afite, akureke kuvuga ngo ngo nawe se ngo ubu se wabura amafaranga, ngo ubu se ngo izo comment ntabwo ari nziza, ntabwo tuzishaka, ntabwo dushaka kubaho gutyo, dushaka kubaho mu isi nziza ifite amahoro itarimo ubuntu bw'ubugambo nk'ubwo ngubwo. Ubwo ngiye namagambo byo mbifata nk'amagambo, ntukwirwa ubunza amagambo atagira shinga na rugero, kwirwa uvuga umuntu gusa. Njyewe iyi video ntabwo nyikoze kubw'uwo muntu, nyikoze kubw'abantu benshi. Hari abantu twagiye tuganira bakambwira ko nabo byababayeho, ugasanga umuntu yamujajinze ku bintu runaka, ibiki n'ibiki. Ntabwo mbikoze ku bwawe pe, utanabifata nabi, ntabwo mbikoze ku bwawe ariko warambabaje. N'abandi mwigireho, mubonere isomo, ntabwo ari byiza kwicara ku muntu ngo umuvuge ibintu utari siri yabyo, ibintu niyo waba uri na siri yabyo, undi uri kujya kumuvuga ngo bigende ute? Ugasanga umuntu nanone arakubonye witungiye gatushe, abonye inkuru ati runaka mwari mubizi afite gatushe, usa n'uriya no gutunga gatushe ati cyangwa ari kuruhuka, ari muri pozo yo kuruhuka smartphone nyine, murabiza ama social media n'ibiki? Ati buya wasanga ari mu karuhuko, ari mu karuhuko se urabizi neza, wenda telefone yapfuye aba ari gukoresha gatoya kugira ngo nigitarakira aba ari ku murongo. Ariko ugasanga wamuzamutse we kumana yanjye ngo use ngo nawe ngo ngo gatushe se ngo ubuze kubikoresha, ngo ubuze uko wahamagara, ngo uzi ko people ni ukuri ntabwo ibyo bintu ntabwo ari byiza, mubyihane mubireke, ntacyo byazatugezaho. Twige kubaho ubuzima bwacu, wimenye uvuga ati njyewe ni njyewe, ngomba gukora ibi, ngomba kugendera muri uyu murongo. Umenye kuba wowe, ureke kwirirwa umindinga business z'abandi, uraho urekereje gusa kubw'amakuru. Hari abantu ariko batunzwe n'amakuru, we ntabwo narimbizi, batunzwe no gutanga amakuru gusa. Ugasanga utanze kurura nabi, maybe barabahemba, utanze amakuru baraguhembye, ubusa ubundi wahungutse iki? Wa muntu ni umutangira amakuru mabi, ejo bundi agahura na wa muntu bakiyuma, wowe uzaba uri uzaba uhagaze warariye amafaranga yarashize, ngaho mbwira uzabona ndetse noneho bariyunze bamenye ko ari wowe wabashwanishije, hejuru y'amakuru atari waramubeshyeye, wambwira ahantu uzaba uhagaze.
tuvuguruge rurajavuze ati muzi Gisele namubonye mu kabari yasinze ujyanye ikinyoma urakijyanye wa muntu akuguriye icupa urarinyweye ejo urifuza ibindi ako wa muntu ejo nabimbwira nkamubwiza ukuri amuha proof zose ko ntari ndi mbwa ariko ntari nasinze akabyumva akambabarira wowe uzaburi nambwira ko ari wowe watwaye amakuru nambwira ahantu uzaba uhagaze uzo uzaba wungutse iki si ukugemura amakuru aragushwanisha n'abantu uzasigarana nande se ngaho mbwira rero nagiraga ngo twige ku mindinga business zacu cyangwa se twige kuba twamenye ibitureba tumenye ibitureba ibitatureba ku ruhande nta mpamvu yo kwirirwa wirukanka ngo ugushaka kumenya runaka bayo wate se runaka yambara imyangahe se runaka yisukije gute se runaka ya contribute wangahe hariya gusa ngo kubaza umuntu wacya amafaranga yatanze angahe ubwo buzima buzakugeza kuki nta kintu na kimwe byakugezaho igakuba wowe wige kwimenya wowe wimenye nese ubundi uzatera imbere ute watera imbere ute wirukanka ku bandi utanafata umwanya ngo witekereze uvuga ati ndashaka kuba uyu ndashaka kugera aha ngomba kubigenza uko kugira amagenge ngomba guharanira ibi n'ibi n'ibi niba uharanira kwirirwa wiruka kumenya amakuru y'umuntu ibyo ntabwo byakugeza inshuti yanjye kuko uzagera nyuma umara kuyatanga biyunge mushwane wowe usange uyatayemo rero nkugira inama twige kumenya ibitureba tumenye ibitureba tugende kubyo tugomba kugendaho mbese tugende dukore ibintu bitubereye unaniyubahishe kuko ni ukuri kose niba ugemura amagambo niba ugemura amagambo nta cyubahiro kibirimo ntacyo pe n'uwo ubibwira yego arakumva ariko ntago gufata nk'umuntu ni siriyasi ntabwo rwose ugusunga gufata gute nk'umuntu muzima ugomba kuza nk'uwaza akaza kugatuzi dukore ipulani n'iyi turebe ko byatuviramo inyungu nibura uwo nguwo urabwa atafite mu mutwe wese ufite hahe ntaho pe rero mwakoze kubana nanjye mulayikinga iki kiganiro mushyire komenti mumbwire ibyo twakora bikurikiraho ndabakunda cyane imana ibahe umugisha.